narwitandukanye kuko nta unanyikunda promesse ngo turasubirana rero ntago byari kuntungura cyangwa bimbabaze noneho ni cyancimishije kurushaho uko bwunda makuru rero yakuye itege niba atari ibanga ariyo makuru rero yakuye benshi baravuze ati ni promesse wayamuhaye ati buriya ashaka gusubirana nawe umukobwa nararaza mushyira hanze hanyuma umuntu bica promesse yavuze ati ngewe turi ya mukobwa atiriya nshinzi niryo jambo yakoresheje uti nta butumwa nayigenera umuntu bita Jenny nawe tuganira ikiganiro nagipostinze ndavuga ati none ubwa mbere umuntu bita tegera postinze ikiganiro nakoranye na mukebawe hanyuma ubona rinde wahemutse ibigano byabo byose warabikurikije ubona rinde munyamafuti cyangwa se wa reka mvuge ngo utacira kare urutega ku mugari w'umunyarwanda rero promesse ni ndyarye iyo afite icyo gushakaho avuga ati uriya muntu mfite icyo mushaka nyine yarabyemeje ko agomba kukibona yatakibonye aragenda yanakibona nabwo akagenda niyo mpamvu rero kuba yarabwiraga Jane ka mukunda hari cyo yarafite yaramukurikiyeho akushobora kuba hari ikindi kintu waduhishe inyuma yuko wowe n'umuntu wita promesse mutandukana oya ntacyo hanyuma yisaha uri mu rukundo yego ndetse navuga ngo nkuko tujya tubibona ababona posti zawe ni posti z'umuriro navuga ngo urukundo rurigaragaza ya urukundo rurahari cyane niyihe karite uzi kuri boyfriend wawe ndetse utubwire na defu niyagiye ntabwo ari ingenzi meze ute meze neza ni kuvuga nk'urwaye se ndi mu kiganiro na mukeba wawe itegera ubu waratsinze cya gisore aragitsinze ariko rwose ntituzumve ejo ngo twashwanye byanze ahubwo gira vuba vuba ubutegura umushana na hafi aho ngaho shano kuri ni byiza burya iyo umuntu ari mu rukundo rukaba rwanagera ku ndunduro cyangwa se rukaba rwabyara ikintu kizima ni ibintu nanjye nishimira njya nkunda kuvuga ngo nkunda njye abantu bakundana Gasaro TV bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze umerereye mu mpande zose z'isi ndabashimira cyane mwe mwese mwakoze subscribe utarayikora nyarukira kuri Gasaro TV ntacyo bitwaye ukande ako kazogera k'umutuku kugira ngo rero nkuko mudahwema kugaragariza urukundo mbasabe mu nyarukire ku ndirimbo nziza cyane iyo muri kumva muri background yitwa nta gusubira inyuma ikaba ari iy'umusore cyangwa se umupapa rwose uzi kuririmba cyane ndetse harimo ubuhanga hakaba harimo n'inyigisho n'ubutumwa bwiza bw'imana nyarukira kuri YouTube channel yitwa Olivier Big ukore subscribe ndetse wisharinge ubutumwa bwiza bugere hose ku isi ndetse ndabizi neza kuzagaruka gushimira ndetse nanone nagushishikariza uri umukunzi wa filme ko wareba filme yitwa Rugozi series ndetse ukanyarukira YouTube channel yabo yitwa Niheza TV ndakubwiye ngo ni filme nziza ndetse ikinanye ubuhanga uzagaruka unshimira ndagushimiye cyane rero wowe ugiye kubana natwe ndetse nuko udahwema kutugaragariza urukundo ndagushimiye cyane uyu munsi rero twicaranye n'umutumirwa muramubona yaje yipambye akaba aritegera umeze gute ndashimiye imana umeze neza cyane rwose ubona abaye noneho undi muntu mushyashya kabisa oya da nabirenze tu ntabirenze ndabona plante mbese look umenyereho ntabwo arizo buriya hari impamvu sinakubwiye ko ibintu byose bigomba guhinduka se yego bigomba guhinduka nakubwiye ko ibintu byose bigomba guhinduka kandi koko byaranahindutse ibingibi ni byo mu mubonano n'uhari bitaraza biracyaza ngo ibyo ubona ni bike biracyaza umeze gutekegera ya ndashima imana n'abantu bake oya benshi ndashima ndashima imana n'abantu bake zimba hafi y'abavandimwe ni sawa cyane hanyuma ndabona uyu munsi wambariye weekend kabisa which is good wambaye bya weekend rwose ni byiza cyane nyine twa turi kugerageza ngo turiye ko twabigera ariko babigoye babigoye tegera rwose ati babigoye weekend yitangiye gute rero ya weekend nayitangiye neza ntacyo nshinje imana ndishimye hanyuma hari umuco ugira abandi batumirwa batagira bihangane ko agiye kubivuga ugira umuco wo bakwandikaho negative comment ukazifata ukazipostinga ugaseka
ziriya mbaraga zikurayo. Ndetse abantu benshi banditsweho comment ati wa gakobwa we urakajajwa, akenshi ubusanga avuga ati sha sinzi ko nzojya gukora ikiganiro, ariko noneho ufata screenshot ukazipostinga. Ya yeah, ikintu cya mbere kimwe imbaraga nuko bantu kabatantuka nuko nzi ibyo muri kuvuga ari ukuri. Ya niyo mpamvu ntabwo banshobora kugira bw'ibyo bamvuzeho cyangwa bimbabaze. Yego. Akuri serious bana. Oh yes. Hanyuma ushize twakoranye ikiganiro. Kire kiganiro cyakiriye gute? Rebye nta kibazo pe. Cyakiriye neza. Yego. Comment zakire gute gusa navuga ko nyinshi ni ziri positive noneho. Eh ariko nazakiriye neza nyine nabifashe nk'ibisanzwe nta cyantunguye cyari kirimo. Yego. Tegera. Ndabona ukwisetsa sitse umuntu ufite ibyishimo nuko baze kuvugana na boyfriend. Ariko uriya muhungu muri mu rukundo koko. Turi mu rukundo cyane. Hanyuma wari uri kumbwira uti hari abantu banyihaye ati ngiye nubwo nareka gutanga ikiganiro kubera abantu. Yego. Ntabwo umuntu yambuza gukora ikindi mu cyangwa kuba uwo ndi we. Yego. Ariko hari umuntu wambashije ngo nzakwaze ngo mu buzima busanzwe ushobora kugira amahane, nibyo? Oya. Ntabwo ndi umunyamahane. Ariko ufata ibyemezo. Eh? Ndi umukobwa ubasha gufata ibyemezo bikakaye. Ariko ntabwo ndi umunyamahane. Yego. Abakobwa kandi bafata ibyemezo bikakaye akenshi batinda no kubabarira. I don't know. Sha birashoboka pe uyu umuntu afata icyemezo cyane kubabarira bituruka kure ariko none turababarira. Hanyuma hari benshi banditse comment bakubwira bamwe ati ibyo bintu ni ukubeshya tubwira ubundi muri make bira bintu byakire gute, abavugaga ko utegera beshya, abavugaga ko ari uri gushaka gusenya kapo y'abandi ino saha none wenda hari kuri kundi twabonye wabyakire gute. Ya warumbajije ngo ibizira comment nabonye na kintu nyine nge ntago zantunguye kubera yuko nubundi bahoze bandwanya bavuga ko nshaka gutandukanya iri akapo, ariko siko byarimizwe kuko ntago nari kwitandukanya kuko ntago nari nkunda promesse ngo turasubirana. Rero ntago byari kuntungura cyangwa bimbabaze, noneho ni cyancimishije kurushaho babonye proof y'ibyo navuze. Yego. Yego. Ariko ubundi hari benshi bibashije ati uno mukobwa unda makuru yari yakuye itege niba atari ibanga ari iyo makuru yari yakuye. Benshi baravuze ati ni promesse wayamuhaye ati buriya ashaka gusubirana nawe umukobwa naraza mushyira hanze. Ya nkuko nawe kubwiye nta nimero ya promesse nyigira ndetse na journal je nta nimero yengera. Ahubwo nakubwiye ni inshuti yabo ya hafi yabimbwiye. Ariko si ngombwa ko nyivuga ku itangazamakuru. Bya bintu ntago byoroshye. Hanyuma umuntu bica promesse yavuze ati ngewe turiya mukobwa atiriya nshinzi niryo jambo yakoresheje uti nta butumwa nayigenera. Ya kuba yanyita inshinzi burya umuntu yita inshinzi bitewe n'uko umuntu yamushinzeho. Ariko ndakeka ntabwo nigeze mushingaho. Si ubundi ari ndavanga inshinzi, inshinzi ni iyihe nshinga? Ndi inshinzi mu buhe buryo nigeze mushingaho? Ariko usigaye kuri inshinzi burya imenye ndi. Ya. Kubirakariyemo. Oya nta kubirakariramo. Gusa nyine azajya yubaha umuntu, azajya yubaha umuntu namwubahishe nk'uko nanjye namwubahishe, ntabwo nigeze mutuka kwitangazamakuru ngo ngirene nk'uko nawe yantutse. Ariko nani birenze sando. Urumva kwisa inshinzi ibyo byakiriye gute? Yabyarambabaje ariko nanone ntacyo nabikoraho. Ntabwo nakufatanya ngo nongere ngo nsubireho mutuke ngirene ngirene kuko nongeye guhangana nawe kandi si ibyo nkeneye. Urikumva icyambere n'ukwesha agaciro. Ya hanyuma hari benshi bavuze ati nubwo mwatandukanye uzegera mu nita promesse ube wamusaba imbabazi. Umusaba imbabazi ziki namukoreye iki? Angaje amakuru cyangwa se akaba ari bimwe wagiye wenda umuvugaho bigiye bitandukanye mu rukundo rwanyu ndakeka nk'ibyo ngibyo. Erega umunyarwanda yaravuze ngo ntawe twihindura yeshe umwotsi, n'undi ntuhari kujya kubivuga byari kuzamenyekana. Rero ntabwo na mpamvu mba yatuma njya kumusaba imbabazi njyewe. Yego. Hanyuma iyi saha wenda uba wumva muramutse muhuye n'umuntu mwakundanye, n'umuntu mwagenye ibihe byiza, n'umuntu muziranye cyane, uba wumva ari nk'icyo kintu wamubwira muramutse mwicaranye? Nta kintu mfite namubwira, habe na kimwe. Ntago se ujya unamukumbura byibuze ibihe byiza mwagiranye? Ntago namukumbura, habe sinakubwiye ko nara from my mind. Yego. Ako angana nawe? No, nagaruka angana nawe. Burya sando amazi nakubwira ngo ntunyuguze usubize ko ntambyiro ufite. Kandi nta mpamvu yo kwiruka inyuma y'ibyagusesa.
Yeah. Hanyuma umuntu bita Jenny nawe tuganira ikiganiro nagipostinze ndavuga ati none ubwa mbere umuntu bita Tegera postinze ikiganiro nakoranye na mukebawe. Yaravuze ati uriya mukobwa twapfaga ubusa cyane ko twapfaga umugabo. Ya ntago twapfaga ubusa kuko nyine twapfaga umugabo. Yego. Urumva nyine ntago ari ubusa. Muri make ubwo ibyo yavuze byari byo ko mwapfaga umugabo. Ya nkuko byagiye bivugwa hirya no hino mu nshuti ziwe mu bafana be n'abakunzi be ndetse n'inshuti ziwe zageze vuga ko duhanganye na Jane kubera umugabo nangira niko nabyakiriye yego ariko nge ntago nari impanganye ne kubera umugabo ngo nagira ngo mwereke kuri kwihishe hagati ye na Promesse amenye Promesse wariwe nuko shatse z'uburyo nabivugamo wenda amatwe ari muri upfo ntago yumva urusako ariko kwari nko kumugira inama wenda niko atabyumvaga akabifatamo nk'ukundi nanone amatwe ari mu rukundo ntago yumva kuki se wamugira iyo nama ari uko utandukanye na Promesse kuki utigize umugira iyo nama ya nibwo nari mumenye nari mumenye kubera ko akundana na Promesse ntago mbere nari nsanzwe munsi yego hanyuma iyi saha yaravuze ati rwose n'uriya mukobwa iyo nza gukurikiza inama yangiriye kazumva ati isa ntago mba ndi kubabara gutya ya nta mpamvu yo kwicuza nyine buri kintu cyose kiba mu buzima bwawe kugira ngo kikwigishe yego wera ryari ishuri rye ushobora kuba arabyishimiye batandukana oya ntago nabyishimiye ngo byanambabaje kuko ntago nako byishimira kwa kuna numva ko ntashaka gusana na Promesse oya kereka byibuze baza gutandukana mu cyagenda numvaga nkikeneye Promesse aho ho wenda byari kunshimije ariko kwa ko ntakimukeneye ahubwo banamfashije banasubirana yego hanyuma iyi saha ni iki kintu ushinja umuntu wita Jane cyane ko ari umuntu ku mugani wanyu umwe muhanganiye umugabo ya cyangwa se umusore icyo mushinja niko atabashije gutekereza kure nk'umuntu mukuru ngo yumve wenda ibyo mubwira abanze ashishoze arebe urukundo agiyemo se ni urukundo nyabake se rufite iyihe ntego ya none se iyo ugiye mu rukundo nyine kubuze ko bizaba successful bitabe successful urumva murenganya nanone ugomba kugira amakenga y'ibyo giyemo sando yego buriya njya gukora ikintu ntubanze kugira amakenga rwose uzamenye ko icyo kintu okay njye bure iyo ngiye kujya gukora ikintu cyangwa ngiye kujya mu kintu ndabanza nkagitekerezaho nkabanza nyine nkafata igihe kirekire cyo kukigaho mbere yuko njyaho njyamo ya niyo mpamvu nyine mvuga ko nawe ntabwo yabanjije gushishoza gukundana bibaho kandi urukundo rurizana ntago umuntu urukundo rwateza avuga ati jahari ajya hariya oya rujya ho rushatse nero kuba rwarajya ho rushatse nabwo ntago yabigizemo ubushishozi nk'umuntu mukuru avuge se niba Promesse yaratandukanye n'uriya mukobwa bafite byinshi bapfuye ntago ibyo twapfuye byose ntago nabishyize hanze urikumva ariko hari byinshi byatumye ntandukana nawe urikumva kuki atavuze ati byibuza n'ingo abavuga bwanga bakeba ntibahura ariko barahura bakanaganira cyane ngenda bazi benshi babakeba baganira bagahuza bagasabana ukamenya se uriya mugabo twamufata gute cyangwa twabana gute nge nawe ndakamugira inama nta n'urwango ruba rurimo nawe yaza kunyegera kambaza se tegera uriya musore mwakundanaga imico ye gutya n'uko gutya na gutya nari kumwumva nkamutega amatwi kimwe n'uko ari n'abarogana ya bibaho bibaho cyane bitewe n'ishyari gusa ngiye muri nge nta shyari ngira to hanyuma ubona ari nde wahemutse ibigano byabo byose warabikurikiye ubona ari nde munyamafuti cyangwa se wa reka mvuge ngo utacira kare urutega ku mugari w'umunyarwanda ya ntago bose narabo imitima yabo ariko njye hanini amakusanya yashinja Promesse ushingiye kuki ya Promesse ntago okay ni ndyarya ariko ukunda kumwita indyarya none inshuro ya gatatu uvuze iki kintu sando njyewe buriya ntago nzi guhisha umuntu ko namubonye nawe uramutse unzanyeho uburyarya nabikumwe gati sando uri indyarya njyewe niko mbaho rero Promesse ni indyarya iyo afite icyo agushakaho avuga ati uriya muntu ufite icyo mushakaho nyine yarabyemejwe agomba kukibona iyo atakibonye aragenda rero anakibona nabwo akagenda niyo mpamvu rero kuba yarabwiraga Jane ko amukunda hari icyo yari afite yaramukurikiyeho nyuma yo kutakibona bura afite hari n'undi buriya muzabona bura afite icyakurikiyeho tu hari andi makuru waba ufite aya ayo mfite kubera ko uvuze ngo hari n'undi muzabona nkaho hari ikintu uzi oya ni amakuru yandi mfite tu gusa ni uko mbizi ko najya yiburira hanyuma ukabona ko impamvu ndaretse Jane ari uko yaba hari undi muntu wundi waba waramwokipye
ya birashoboka ariko nanone impamvu yaba yaramuretse nuko icyo yashakaga ashaka kuba atarakibonye kuri Jane. Ese bwa mbere waje utubwira uti yarakurikiye amafaranga? Ego. Hanyuma ubwo si tubizi bamaranye gusa nzi ko bamaranye igihe kinini pe kandi cyashobokaga nyuma bararekana. Ubwo se ayo mafaranga yaba noneho byarageze agati akabura, byaba byaragenze bite cyane ko na Promesse yaravuze uti ngiye bati Jane nta mafaranga afite namukurikiraho. Ya birashoboka ko ntabwo ari kuvuga ko yaramukurikiye amafaranga kandi yamye abihakana kuva mbere, ariko urabizi ko hari igihe kigera abantu bakagira crise kubera ibihe nyine baba bagezemo. Rashaka ayo mafaranga yaba yarabuze akahita agenda. Abantu Promesse ndamuzi bihagije pe ndamuzi bihagije, ntago yaba yavuga ati ani wa mafaranga abuze ndahagoma. Arajya gushakira ahandi, ajye gushaka ikintu cyo akeneye. Hanyuma uramushinja iki Jane? Oh Promesse Jane man nakubwiye ko umushinja uburyarya. Promesse ni indyarya mbi cyane kandi rero ntago ari byiza burya mu rukundo. Nuvuga ngo ukundanye n'umuntu umuryarya ntaterambere mwagiye. Yego. Niwo hahandi usanga nyine bya bindi yarakeneye, bya bindi wari ukeneye ubibuze ukagenda. Ejo bundi ikiganiro Promesse yaguhaye sando cyaje kinyenga ko Promesse nta rukundo agera muri we. Kubera kune ejo bundi yakubwiye ngo arambiye gucinya inkoro, niwe ari gucinya inkoro mana ibintu by'ibinyarwanda ngiye nk'ibyo biranje. Birancanga arambiye gucinya inkoro ngarambiye ngo kuba inganzwa y'umugore amupfukamira agira ate ya nge man sinzi uko nabivuga. Jane nawe ntabwo yari kuganzwa kuba nyine kuyoborwa n'umwana ungana kuriya. Ntabwo byari gushoboka kuko urabona ingana afite n'imyaka Promesse afite, ntabwo bari guhuza ngo Promesse ayobore Jane. Kandi nawe Promesse nawe ntiyari kwemera ko Jane aguma kumuyobora. Uri kumva? Ariko nyine nanone Jane nawe ibintu yakoze agari sawa. Ibiki ku mu muco nyarwanda nzi ko nta mugore yobora umugabo. Aho nigeze mbibona pe. Muri make waba umushinja iki kuba yayobora Promesse? Kuba yayobora Promesse ariko nanone birumvikana kuko ari amurutare byinshi amurusha. Ariko nyine n'ibyakoze ntago ari sawa. Nanone nje nayo ikiganiro ejo bundi kiriya mwakoranye ibintu yakoze ntago namushyigikiye. Kwifata akaririra ku itangazamakuru kuriya ngo kubera Promesse ngo kumugabo ikibi bayo nakoze ntago namushyigikiye tu kuko abantu yagize kurira. Ya nararize kubera ko ntago nge narishijwe nuko yari yansize Imana, narishijwe n'uburyo yanesheje agaciro mu nshuti zanjye mu bavandimwe imbere y'umuryango wanjye. Icyo kintu cyambabaje agatuma inshuti nayo dutandukana zimumbuza naranze kumva. Icyo kintu cyandijije gusa ntago nareze kuba ko ntandukanye nacyo kuba ko nari nyimukunda. Oya ntago aricyo cyandijije. Ya ntabwo byoroshye. Hanyuma uravuze uti yavuze ko yarambiye kubinganzwa. Wowe uyu munsi ufite boyfriend nk'uko dutangarije, ese wowe ya ukumuzi yakemera ko uhabitegera wamuyobora? Ya umuco nyarwanda nzi ko nta mugore yobora umugabo. Ubundi igihe cyose umugore aba ari munsi y'ibirenge by'umugabo. Yego. Ntabwo byoroshye ariko nta kundi nyine mu rukundo bibaho. Uyu munsi tegera bari kumwe na runaka, ejo akaba ari kumwe n'undi. Hanyuma Jane yavuze ati iyo nza kumenya uriya mwana nkamwumvira ati rwose tuzanahure twiganirire. Ndetse mu biganiro byashize ko agiye dukora nambwiye ati ntabwo nakicana n'uriya mugore ati reka. Uyu munsi none yarabigusabye, noneho uba wumva aramutse niyo yakwemvita bisanzwe wabyemera? Ya njye ntabwo nzi kubika inzika, nta bifu njye ngera muri njyewe, nta kibazo pe. Yego. Wagenda bikwiye ku mutima? Rwose nge nta kibazo na gito mfitanye na Jane. Yego. Ariko shabagabo barakunuka. Iyi saha Promesse batandukanye umuntu yitegereza yemera ati noneho Jane twaciringa twaganira. Mpamvu ikintu cyatumye ngewe Jane nsa nkaho kigeje ntumvaga nashaka guhura nawe nari amagambo yagenda gavuga kutangaza amakuru. Nyine nkumva muri ngenda mwanzi. Ariko nta mutima mubi ebanda. Azafunguke aze tuganire nta kibazo ngenda hari. Wow, ni byiza cyane byibuze ko uyu munsi mwunze ubumwe, ndetse navuga ngo byaba byiza ko we na Promesse nawe mwakunga ubumwe, ndetse nkuko yatandukanye na Jane nawe mugatandukana, ariko ntibitume bwa bushuti bwanyu budakomeza. Shaje biri na Sando biri kuri kuvuga ngo ngiye kwa ko mvuze ngo Jane azagaruke tube inshuti, azaze tube inshuti twiyunge na Promesse aze. Aya ntabwo byakunda. Ariko ushobora kuba hari ikindi kintu waduhishe inyuma yuko wowe n'umuntu wita Promesse mutandukana? Oya ntacyo. Hanyuma iyi saha uri mu rukundo?
yego ndetse navuga ngo nkuko tujya tubibona ababona posti zawe ni posti z'umuriro navuga ngo urukundo rurigaragaza ya urukundo rurahari cyane hanyuma ari giye abakobwa bavuga ibi y'iminsi ati ngewe umusore kujya kumusura hansabe ko turyamana mbibona nk'ubugwari we tegera ubibona gute ya ntaga ariko biri kubera ko umusore ugukunda aragutinya umusore ugukunda no kuguhobera ari kuguhobera bimutera ubwoba no guhuza amaso nawe bimutera ubwoba rero kuba najye gusura boyfriend wanjye nkata tutaryama cyangwa tudasomye tutakoze ibiki imana njya gumba no ndi proud yabyo cyane ndanabikunda biranancimisha yego n'iryo ari umusore yigize kubangamira wenda wagiye umwize yareka akakubangamira kavuga uti yo nza kubimenya sinze kuko impamvu bitaramba wange ntago nyina wange muri nyine kuba ngiye gusura umujama muri ghetto niba dufite gahunda yo guhura shakana n'utwicare tuganire dusangire tuganire nyine ntahe na utahe nigusha na nawe navuga ngo yarambangamije ubwo buzima bwawe bwose nta nshuti yawe wigize ujya gusura yewe nshobora kuba niyemera hari shate cyangwa nirata aho hantu ratubeshye pe ntago mbabeshye ntago nakubeshyura bizi nge mubwiza kuri buri kimwe cyose oya nge ukora ku mbwiza ariko imbere y'aba banyarwanda nshaka kutambwiza hari icyo utazi oya ibyo nzi sinabivugira sawa rero ngo tubireke kuko urumva rese niba ari ibyo nzi bijyane hano ku itangazamakuru nibyo uzi nibyo nta bindi biri hejuru yabyo yego ntago byoroshye ariko navuga ngo niba ko kari byitubwiye oya nibyo cyane sando nibyo cyane ni ibintu byiza cyane tegera hanyuma uba wumva nko muri iyi minsi hari ibintu byateye cyane ko nk'abadamu abagudamu no bazaga barira muri iyi minsi noneho byabaye contrary abagore basigaye baza barira abagore bimeze gutya abagore baratonaniye abagore nyamara benshi bajyaga bavuga uti abagabo baragubye ariko ngewe samarangamutima maze kubona kwa ewana maze kubona ko ari abagabo bagowe benshi ndetse cyane ahubwo abagabo nuko bagowe gute ni ukuvuga abagabo ntabwo basora amarangamutima yabo babe bavuga ibibabaje icyo bahura nabyo ariko abagore ahura n'akabazo kamwe tubiregeta abisohora akabishyira hanze bitandukanye n'abagabo rero wabona hari abagabo se muri iyi minsi badahohoterwa urebye barahari tu barahari benshi kubivuze nk'aho se oya barahari benshi sando hari uwahohoteye njyewe mana yanjye nisaze sinabasha kuyihohotera hanyuma iyi saha uramutse uhuye n'umuntu akagwamuha amafaranga miliyoni nk'eshanu ni umugabo wari umukobwa wayemera mu buhe buryo ese ubwo urumva yagwa miliyoni eshanu gutyo gusa sando si ukwigira mwiza cyangwa nigire umuntu urenze cyangwa nigire intungane ariko buriya njye nkunda kuri ibyo navunikiye kuvuga ngo uraje ngo urampaye amafaranga ayo mafaranga yose ngo kubera ko hari icyo nshaka abo ntabwo bishoboka nzarya duke twanjye navunikiye nzaho nadukwiye kandi tunyuze mu mucyo miliyoni eshanu nazanga oya mana amafaranga arashira ariko ubuzima buravuna ko kugira ngo subu navuga gute amafaranga arashira ariko ubuzima ntibujya bushira iyo ubayeho ubuzima bwiza utuje ufite amahoro unezerewe ya mafaranga niyo utayabona uraryama gasi amafaranga ejo ugasanga hari byinshi bibi bimbayeho ugasanga ndanapfuye hejuru y'aya mafaranga nakurikiye amafaranga sinanayarye kandi mvuga ngo nabikoze kugira ngo nyagire yego niyihe karite uzi kuri boyfriend wawe ndetse utubwire na defu oya tubireke tubireke nzabikubwira turi kumwe twazanye hano murateganya kuzaza kudusura vuba cyane se bikubwiye sure nkuko muri iminsi afite akazi kenshi n'ubu ngubu twazanye wanze kubivuga kugira ngo mutazabonana akagukubita oya ntabwo yankubita ntabwo yabikora hanyuma jeni niba kuri iki kiganiro gira icyo umubwira ndaza no kumuhamagara ya icyo namubwira cyo nakomere yihangane abantu bagenda mu buzima hakaza abandi kandi b'ingenzi burya umuntu yagiye ntabwo ari ingenzi meze ute meze neza ni ukuvuga nk'urwaye se uri mu kiganiro ndi mu kiganiro na mukeba wawe tegera ntabwo mbishaka sando ni ukuri kw'imana ntabwo mbishaka ibyo bintu ntabwo nibishaka yo uracyafite agahinda
tayara isaku isagukupa urumva agahinda aracyagatekereza usa nyine icyo namubwira nakomere hari impamvu imana yajanye promise kandi zamuzanira umugisha mu buzima bwe je akomere ndese nyine buri kimwe cyose yakoraga agikori ashyiremo imbaraga mu byo ari gukora byose ntiyite ku byahise yo yego urumva akagifite na gahinda nta mpamvu yo kugira gahinda na nyine ninagerageze yihangane abyibagirwe ego ndabyumva biragoye ariko nako ruko ashoboye agira umutima ukomeye nyine nk'umubyeyi birababaje nyine ariko navuga ngo ntakunda uyu munsi urakundana ejo bikanga ejo bundi bigakunda nyine nubwo buzima tubamo mu buzima bwa buri munsi hanyuma yisaha umuntu bitategera wavuye mu rukundo ndetse benshi baravuze uti ese uyu mukobwa ko yihutiye gusubira mu rukundo vuba bigaragare ko n'undi yarasanzwe atendeka promesse ati atandukanye n'umuhungu nta n'icyumweru gishize cyo bibiri ahise avuga ko afite umukobwa amugane tubwire ibyo uriya musore watendeka uriya musore wundi byagenze bite tubwire hari n'abavuze ngo ni trauma yise atuma ngo akundana byihuse ya ntago nakubwira ngo naramutendekaga kuko nakubwiye ko ari we muhungu nigiye gukonda namukunze ari umwe ariko mu gihe agiye nagombaga kugira hari n'undi hafi nyine wabashije kunyomora igikomere nari mfite urumva ntago ni gute ntari kugenda ntari kwitanjya mu rukundo kandi hari uri kunyitaho burya igihe cyose uzabona umuntu akuri hafi akwitayeho mu bibi no mu byiza mu byishimo no mu marira nawe uzagerageza umukundi ntago ari ukuvuga ngo nuko namutendekaga cyane toroma oya yego niki wicuza kuri uyu munsi mu bijyanye n'ibyanjye na promesse cyangwa oya nibyo ari mu buzima busanzwe ikintu wicuza kuri iyi sojye wica akavuga uti iyo nza kumenya iki kintu singikore akintu nicuza ibyo nicuzaga byararangiye oya nta muntu utagira ahahise nijyaga nicuza kuba naramenye na promesse ariko naje kumenya ko hari impamvu imana yamukuye mu buzima bwanjye yego ariko uramwanga kuko nago sando namwanga ko nago namuremye oya njye nta n'urwango ngira mu mutima wanjye gusa iyo nakurakariye kugira ngo bizajye kunshiramo bifata igihe kinini cyane ubumva muramutse muhuye utamusuhuza yakomeza njye nkakomeza ko numva se ubwo ugira urwango ntago ari urwango zando ntago ari urwango kuko ntago ari n'inzika ntago ari inzika ntekereza ko iyo niba waramenyanye n'umuntu nakubwira ko kwanga uzamugendere kure yego ariko njye ntago promesse mwanga nta n'iki bimwifuriza mu buzima bwe ahari azajya nyine azahaharonke azahirwe n'ubuzima bwe aha ngayo nguko rero umuntu witategera nawe ati azahahe aronke ndetse ni byiza kwifuriza mugenzi wawe ineza dusa n'abagana ku musozo w'ikiganiro hari igihe umuntu aca mu bintu byinshi bikamukomeza cyangwa se akabonamo isomo ry'ubuzima ni irihe somo wakuyemo muri uru rugendo rw'ubuzima ya nakuyemo amasomo menshi sando icya mbere kugira umutima ukomeye uburyo ufite umutima ukomeye ntacyo na kimwe utakora ukomeye urarwana kandi ugatsinda yego ubu waratsinze cya gisore waragitsinze ariko rwose ntituzumve ejo ngo twashwanye byanze ahubwo gira vuba vuba ubutegura umushana na hafi aho ngaho sha ni ukuri ni byiza burya iyo umuntu ari mu rukundo rukaba rwanagera ku ndunduro cyangwa se rukaba rwabyara ikintu kizima ni ibintu nanjye nishimira njya nkunda kuvuga ngo nkunda njye abantu bakundana ndetse reka mbabwire ngo urukundo rwanyu ntirutumbagire ruzavemo n'ikindi kintu kinini ntituzumve ngo ni urugukundana byo kuryoshya bwo ruzavemo kuvuga ngo dukoze ubukwe mbaye wa kanaka nange kuvuga izina rye nawe abaye uwagabo mubyare mwororoke mwuzuze isi ngayo cyane yategera n'ukuri kangureke ugende niba ugiye mu kazi sinzi cyose muri weekend karika na weekend ntayo kankure ko ugiye mu kazi ujye gushakisha kandi wakoze cyane comment zigucira igihe izigutuka zose ujye uzihanganira turi ku isi mwakoze cyane yego GASARO TV.